Yeah.
yaragize ikaririnda ikarinda no yaribwiye bana yacu nishimwe cyane ngiye kuri imindiri mvuga ngo dukomeje kwiringira imana yacu niko ibyo tudashoboye haleluya
ngiye gutera ikora sivuga ngo mbega imana umwigisha atambokana na mushumba karangwa nturangiza kuvuga ngo mbega imana twumve ijambo ry'Imana ariko ni muhumure amarembo y'ikuzimu ntabwo azagushoboka Reka tubasabe muhaguruke ibindi turabivuga muhagurutse kuko turasoje ariko dushimiye Imana iduhaye uyu mugoro wa mwiza w'impinduka reka tuyikomere mu mashyi tuyishimire
yaduha